Yesu ashimwe bene data, twongeye kubasuhuza abakunzi ba gahunda yacu yitwa Hanurira umunsi wawe. Uyu munsi turagenda muri Samweli wa mbere 2, umurongo ni uwa 7. Reka turebe uko ijambo ry'Imana ritubwira. Uwiteka arakenesha agakenura, acisha bugufi agashyira hejuru. Oh haleluya, Imana yacu ihimbazwe. Wa munsi we ndavugana nawe, uri munsi Uwiteka ari bunkenure. Uwiteka ankuyeho itegeko ry'ubukene kuri uyu munsi. Uwiteka ankuyeho itegeko ry'ubutindi uyu munsi. Uwiteka ankuyeho itegeko ryo gusaba abandi uyu munsi. Ni umunsi udasanzwe, isaha ku yindi, mu masaha y'uyu munsi Uwiteka arakomeza gukora operasiyo ambohore mu butindi no mu bukene. Uwiteka ngo arakenesha kandi agakenura. Samweli wa mbere 2 umurongo wa 7. Kuri njyewe arakenura, ku bandwanya arakenesha, ariko kuri jye arankenura. Oh haleluya, arakenura, arampa icyo nari nkennye cyose. Oh haleluya, uyu munsi Uwiteka ansibyeho amategeko yo gusabiriza. Oh haleluya, uyu munsi Uwiteka aransuye, ambatuye itegeko ryo kutungwa n'amadeni. Uyu munsi Uwiteka arantabaye. Oh haleluya, ankuye mu cyiciro, oh haleluya, cyo gufashwa n'abantu, ahubwo oh haleluya, Uwiteka anyinjije mu kindi cyiciro cyo kugirwa neza n'Imana. Samweli wa mbere 2 umurongo ni wa 7. Oh haleluya, Uwiteka arakenesha agakenura, ku bandwanya arabakenesha, ariko kuri njyewe akankenura. Uwiteka ahimbazwe, kuko uyu munsi ni umunsi udasanzwe. Oh haleluya, aho Uwiteka ankuyeho amategeko y'ubutindi, Uwiteka ankuyeho amategeko yo gusabiriza, Uwiteka ankuyeho amategeko yagengaga ubuzima bwanjye. Oh haleluya, yo kuba imbata n'umugaragu n'umuja by'abandi bantu. Uwiteka aranyibutse, kuko Uwiteka arakenura. Ku ruhande rw'abanyingwanya arakenesha, ariko ku ruhande rwanjye arakenura. Imana yacu ihimbazwe. Uwiteka acisha bugufi kandi agashyira hejuru. Uyu ni umunsi Uwiteka acishije bugufi ibihanda by'amoko yose bimaze igihe bifite icyivugo cy'ubutsinzi ku buzima bwanjye. Oh haleluya, uyu munsi ni umunsi udasanzwe aho Uwiteka abihonyoreye imbere yanjye nkavuza impundu. Oh haleluya, ibintera, ibihanda, imbaraga z'umwijima, imyuka mibi, abagome, abacometse ikuzimu, amoko ya mwene izo ngabo za Satani zose Uwiteka araziribase uyu munsi. Oh haleluya, abicishije bugufi imbere yanjye, ahubwo njyewe aranzahuye, aranzamuye, ampaye gukomera no gukomeza, shima izina rye. Uyu ni umunsi udasanzwe aho Uwiteka amagaritse mu mashimwe. Haleluya, haleluya, amen.